Tera Mbappe niwe ugiye kuyitera, abavandimwe. Yano Penalty ya Black mbere. Aramwe ati jya mu izamu. Penalty ya mbere ya Mbappe, asubira inyuma gatoya cyane Mbappe, gondani mvaburayi. Ayiterekamo nziza cyane. Ndani, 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 Abwira abakinnyi bagenzi bati nimugire ikibazo mutuze, mushyitse umutima mu nda, mutere mwitonze, biraza gukunda. Atunga urutoki atemeza bite? Penalty ya mbere ya Atletico, Alexander Sorloth siwe? Alexander Kigabo kirekire Sorloth, cyane. metero 194. Kabisa. Yego, Simeone ntaza Attention, penalty ya Ah, Atletico. n'ikigoshe kirawutsinda. Penalty ndani. Mbappe ayitaye ndani, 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 yeah. Yakwica yakumara, terekamo nziza cyane kabisa. Uvatishe Monique nakubwiye, umunyemoso aba ari mubi cyane. Gasa arabwira abafana, arababwira ati mwebwe tinyinyi Turabona na noma. Kapiteni Koke. Bila woga. Yambaye kositimu Koke. Penalty ya kabiri, ikipe ya Real Madrid 1-1 ubu ngubu. Ubwoba ba David Araba bafatanye. Jude Bellingham, Jude Bellingham, penalty ya kabiri ya Real Madrid, araza Jude, Jude. Afite ubwoba Jude ra. Jude. Agaba umwuka. Muhundo mwambi ndani, shot file yaraziciye. Jude Victor William Bellingham abwira abafana ba Madrid ati nimugire ubwoba, mbi cyane yayindi igenda ikubaka ubutaka, terekamo ndani, Jude Bellingham, yeah. Penalty ya Ah. kabiri ya Atletico. Julian Alvarez. Penalty ya kabiri ya Kabi cyane. Atletico. Julian Alvarez kabi cyane. Julian Alvarez, umunya Argentina. Mfite ubwoba. Araza, attention, mu nkanka, mu nkanka, mu nkanka y'izamu. Ayiterekamo nziza cyane aho bita muri 90. Nyagasani. Imwe ikubita muri filet hejuru, ikongera ikamanuka. Wewe. Ariko yaragiye kwirenza izamu, bro. Yari kwitera ipoto. Ibawa we. Yarangaraga atari ipoto. Penalty ya Fede gatatu Valverde. ya Real Madrid, abakinnyi b'abahanga regeye babivanga. Y'abahanga. Penalty ya gatatu. Ariko nta na rimwe ngiye kuva nareba penalty ya gatatu zijya zigiramo icyarimwe, za gatatu zijya zipfa kujyamo icyarimwe. Penalty ya gatatu ya Iyi Real ishobora Madrid. kujyamo, ariko ya Atletico ntijyemo, noneho yagize n'ubwoba. Yitwa Federico Valverde. Federico Santiago Valverde di Pedro. Habaye iki kubona barimo bararekarama, bareba kuri Barayisubiramo. VAR? Abona yasohotse mbere. Muzamu wasanga yasohotse mbere. Ntabwo wemerewe gutera arya waguye se? Muretse turebe, ariko nta kibazo. Ah, nta kibazo. Nta kibazo. Birashaka kuvuga ko yawutereye imbere. Njye nabanje kugira ngo ni muzamu ahubwo. Ah. Baba barenze umurongo, ariko yari arimo. Penalty ya Real Madrid ya gatatu, Valverde we bari bamufashe, yagezemo we. Ndani, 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 Federico Valverde. Uko yihutaga, ariko yarayifashe. Yarayifashe we. Oblak yarayifashe. Oblak uzi impamvu? Abuze gato. Abakinnyi ba Real Madrid barimo baratera mu nguni imwe, ahantu hamwe gusa. Kuba batangira gutera babibonye ahantu hamwe kandi mu nguni hasi. Baramuzi ko ari hejuru ateye ubwoba. Cyane. Baramwize. 3-1 sasa. Iriya yavuyemo ryari? Ise yavuyemo ryari? Oya, biriya ni ibiki bashyizeho? Ah, ntayo. Penalty ya gatatu ya Atletico. Attention, penalty ya gatatu ya Atletico. Uyu ni nde? Arazo, yarayikuyemo baba we, mana we, iranga ijyamo, ayikoraho. Thibaut Courtois ayikoraho, Yangel Korea Baba we. ayikoraho rwose, yarayikuyemo. Baba we, yihutaga cyane, ijyamo. Ana yanjye, 3-2. Byageze gute? Barimo barandika ibintu bitari byo, ariko barimo barandika ngo 3-2. Na mu kanya bari bibeshye, bandika 3-2, niyo mpamvu bahise babikuraho vuba na vuba. 3-3. Attention, reka turebe penaliti ya Uyu ni kane. nde? Penaliti Lucas Vazquez ya kane. Arayirata pe. Kuramo. Yasha arayiratana, nabibonye. Kuramo. Lucas Vazquez ayitera nabi n'ubwoba bwinshi, afunga amaferi, agatera nk'utanze pasi. Oblak ayikuyemo 1-1. Kuramo, kuramo, kuramo. Tera mbi cyane rwose. Yewega, yewega, yewega! Ariko iswa penaliti ya ntuze, sinzi ikibazo cyabaye mu by'ukuri. Siko bayikuye eh? Sinzi ikibazo cyabaye no kuri ntuze. Bayisibye. No kuri ntuze baye. Attention, reka turebe poteau. Llorente. Poteau! Marcus Llorente, umupira utera umutambiko. Marcus Llorente Moreno, pira biranga. Penaliti za kane zivuyemo zose. Ako ewana, Mbappe yarakaye cyane. Ye baba we, mutambiko, poteau, tera umutambiko w'izamu, umupira uvamo. Marcos Llorente Moreno, soro ukina kuri kabiri ya Atletico. Iyi ntijyamo, ntibiba bihuye se? Niyo mpamvu bafite ubwoba. Iyi nijyamo biraba birangiye. Penaliti ya Real Madrid banze kuyireba, bipfutse mu maso. Antonio Antonio Rudiger ari kuri shoti Rudiger rikomeye cyane. Araje! Goal! Ikuramo biranga, ijyamo ndani. Ndani, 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 ndani! Real Madrid inaandika, ayikuramo bita Oblak, arasunika penaliti iranga, ijyamo. Ye baba we! Penaliti yanuze, kuki bayisibye rero? Reba, reba, reba. Ririya tegeko rivuga iki? Ariko njye hari ibintu Hari iki? Uretse turebe. Habaye iki? Ubwo Real Madrid nyine mubimenye ko izacakirana na Arsenal. Simeone ko yarakaye. Aha. Sha se turebe. Yari ayikuyemo. Sha, yari ayikuye. Yari ayikuyemo Mana rwose. Ubwo rero Itegeko rivuga iki kuri ya penaliti? Kubera ko yayiteye akanyerera. Huh? Ndetse nyigeho, ndetse amanuke nyigeho. Oh, ntabwo twaba dusize abantu mu rujijo. Penaliti uwo bita Julian Alvarez yayitsinze, mu kujya kuyitera ariko yanyereye, arayitera aranyerera, ariko arayitsinda. Ngo iki? Alvarez misses from the penalty spot, penalty missed. Yahira sese Do. Eh? Hari ibyo wabonye na? Ntabyo nabonye. Kuko ahantu hose, reka nze nkwereke.